byose byabana ngo byaragupanga n'ubundi kwa ko numvaga njye atahita afata umwanzuro wo kubana nimba se yagiye kukuvuza cyangwa akaza gukora icyo gikorwa runaka ni ngombwa ngahita ambwira ngo tubane kwizera abantu cyakora ndababoye kwizera abantu cyakora ndababonye ntabwo niyeretse abantu cyakora nahamagaye mamara karame wi karame ni byiza pe nikubaze kuhamagaye mama ni njye ufite telefone ya mama mama araho nta kibazo oya arimo aroroherwa wese umeze ute oya ariko ndagerageza pe aho ushaka ko nguhamagara inshuro zingahe ku munsi none ushaka mama rikamuguhe nta kibazo reka mushyire telefone hari ibyo narindi wagiye mu kazi wowe ndabona mugezeho alo yo uraho mwana wa amakuru ni meza yeza kuzwe muraho mu mugi se yewe mwana wanjye rwose byarimo biza usibye ko cya gitambaro bampambireho nyine urabizi ko batubwiye ko tutazagikomakoma ariko ndumva uko byari bimeze siko bimeze rwose hari ikintu kiri kuzamo ariko ntabwo nyine ndakira ariko nyine imiti nyine nari nkeye ndimo ndoroherwa ariko ntabwo nyine urabizi ko ukuboko ni ikibazo karame wowe nta kibazo mvugisha mwana njye ko nicaye hanze se ku kazuba ikihe mwana wa nabonye harimo ibibazo aho ngaho byinshi yaba kuba murwaye yaba n'ibibazo by'umuryango nagiye numva mu magambo twariganiriye na dene cyane kandi birangoye kuba uwo mu muryango ntabwo numva ndi uwakure cyane yego niyo mpamvu nifuje yuko ari ibishoboka nabazwa na ahangaha mu mujyi mukaza mukaba hafi yanjye rwose nkabona uburyo nkurikirana ubuzima bwanyu bwa buri munsi bitewe n'uko nabonye mutorohewe rwose nkurikije igihe ntarukaho ngaho ubuzima nabonye murimo
Nabonye bitoroshye rwose. Mwana wa gusenza aka kazo kanje nzafunga ngasige sinzasanga baragashenye n'inkuru barazicanye. Bashaka umuturage nyine yo twamuhemba ntashobaga ntabikora ariko bashaka umuntu wabo hari wo nshenge nango ngo hari abantu babadasitaho baba hafunga babakoresha. Wayimuha ukayimucenga uwo wizeye yabataga wanamuburana twari uwo twishyura yaba umuzamuye uko yaba yitwa kose ariko akaba hari umuntu. Yo mana yanjye yo ura yesu numvaga rero hari ibibakundira mwaza rwose mfite ahantu hanini mwagira ahantu muba hahagije rwose habakwira bakurikirana ubuzima bwanyu tubegere bagomba numva mpangayitse rwose kandi biragaragara ko mutabayeho neza numva nta bufasha nk'ubushobozi afite wowe na Diane. Mwana wanjye ni ukuri urakoze ndagushimiye igitekerezo wagize ni cyiza cyane pe ni ukuri ndacyagufatiye iry'iburyo kandi mwana wanjye ni ukuri urakoze icyo gitekerezo wagize ni cyiza ntago ari igihe waguca intege cyangwa ngo mbisibize inyuma nta kibazo niba Diane nyine we mwavuganye simbizi yamaze iminsi mbitekereza kuva nava aho ngaho ntabwo byavuye mu mutwe niyo mpamvu numvise nafata icyo cyemezo kuko ngiye mfite ubushobozi kandi mba nkeneye rwose yuko n'amaboko yamererwa neza ntabwo bizora ko ari ibintu byakabaye bimeze nk'uko bimeze ubwo ntacyo yabashije gukora kandi nawe afite uburyo ngeshe ntabifata ntabishyigira nkawe ndabizi ubuzima uko bumera. Ibi nibyo najyaga mbwira Diane amaze guhura n'ikibazo kiriya kibazo yahuye nacyo neza mbona atangiye gufata undi mwanzuro nkubwira nti uriya musore ni umwana mwiza rwose none koko ntiwumva mwana wa n'ubutabera bwarambohoye nta kibazo gihari ntaho mpuriye n'ibyo bintu rwose. Yego mwana wa no noneho rero urakoze reka ngo usubize Diane nta kibazo wowe nta kibazo umunsi nta kibazo uzafata urabivugana na Diane nge nta kibazo Diane akira telefone akira newe kumukupa ari uhamagaye akira telefone hano ngira ngo mama araza kukubwira rero ubu rwose nyine usamaze buriya reka nyine uya uretse kubanza tubanza tuvugane uya nari bisa nkaho n'ubugiye reka gusa nyine ngiye ikigaragara cyo ni uko ibyo nakubwiye byose ngira ntibubonye ko ari ukuri ubibonye ukuri rwose kuko cyane ko nubwo nabivuze nkihagera nyine biba bigoye kugira ngo wumve icyo umuntu agiye kukubwira guhita ubyakira ariko noneho wabonye ukuri nyine ubonye ko ibyo nakubwiraga byose ari ukuri shamaze ntabwo binyoroheye nyine ngira ngo urabona ko asigaye meze nk'uwasinze gusa biriya bintu byankoze ku mutima nibaza ibintu byinshi nibaza maze nangije ibintu muri amabara kubera uriya muntu ariko ndagushimira kubera ko uje ukambwira ukuri kose. Ni ukuvuga ko nyine bose nibyo cyane ko n'ubundi ntabwo kuba naraje kubikubwira nabonye ntabwo ngomba kubyihererana kandi ugomba kujijuka ukamenya ko nyine nako warabyiboneye ni imipango y'uriya muntu wese nyine ese ubundi kamwibariye n'amapasiteri ntari muziranye mu rugero rungana gute ku buryo akubwira biriya bintu ukabyemeraho shase mpuze sura amapasiteri n'amapasiteri twamenye nk'igihe i Kigali njya gusengera iwabo yewe arandera nk'umwana we uriya mupasiteri we wanashyigiye barangije gusezerana na Jenny wanshyigiye ariko nibajije naratekereje musigaye meze nk'umusinzi noneho urebye mupasiteri ku buryo yamamagaye nkajyayo arambwira ngo ko twagezeyo nagezeyo arabanza aransengera akinsengera numva arambwiye ngo ibibazo byose bifite ngo biterwa n'umuryango na famiye basa famiye urugo ni icyarambwira tuya umuryango ukomokamo muze naravangiwe bituma mfata ibyemezo bikomeye bigize bite ariko na pasiteri pe sinari mperutse no kumwumva ubwo naheruka gakera kidusezeranye ubwo nongeye kumwumva icyo gihe ampamagaye ariko kubera ko ari umuntu nubahaga nahaga agaciro nkavugana uyu muntu ubwo yasezeranyije kandi akaba ampamagaye hashize igihe tutavuganaga biha agaciro ngeyo ariko ibyo wambwiye nkurikije n'ibyo ndi kubona
Mananje pa pasteur bi imisi. Disi no kwihangana ndabona amaso yarabyinjye kubera ibibazo ufite ariko nyine tu ngiye kuza kubikubwira utagira ngo yenda okay twabanye neza rwose naragushimiye cyakoze ndashima Imana ko nubwo muri bira nagiyemo nabonye makazi kanjye unanye mfite akazo nihengetsemo. Kandi ndi ikindi kintu nshima nanone nuko muri ibyo byose nagiyemo nta muntu gitakaza ubuzima. Kandi burya n'Imana ikunda abanyabyaha ariko icyo yanga ni icyaha. Iyo isabye imbabazi iraziguha. Cyane ko n'ubundi iyo Imana isabye imbabazi iziguha. Cyane ko n'ubundi kuba naraje kubikubwira. Ntabwo ari uko twabanye neza yego, ntabwo ari uko nari mvuze ngo nkeneye kumpa kandi kazi. Hoya, rwose nta kazi nshaka ubu ngubu, ngiye gutuza nanjye rwose. Shamazi subiye ngo amaso aratukura abana nasinzira. Ndara ntekereza nibaza umuryango ni kuyo basigaye ndi nyakamwe. Murebe mama Diane ubu ngubu namwirukanye nabi, Diane yamwirukana nabi, ubu ndebe ko nsigaye meze gutya njyenyine. Wumva ibyo byose nakoze, rebe n'uwo mubura gasana untesha umutwe gutyo urumva nasinzira ko kuko maze buri hari ibintu, hari ikintu kimwe kinzenguruka mu mutwe cyanyubiye. Buriya mama pasteur kuko niduhura tuzavugana, nzamusuhuza, tuzatongana, tuzarwana, nibaze nzabigira ni koko. Eh, rwose nta kintu wakora, ntiwamufata nk'umukubita. Kuko ibyo yakoze ni nawe ni inyungu yashakaga. Umugore wawe Joy yaragiye nyine tu niba ari indonge yashakaga yarayibonye. Akora ibyo yategetswe, nta kintu wamukorera. Ni ukuvuga ngo nacyo uzakora kumusabira umugisha ku Mana. Urumva akamenya ko ibyo ari gukora nyine byose wabimenye. Eh nawe ugiye kurwana nawe warwana n'uri nta nyungu ntago byazagara ahubwo ikintu ugomba gukora nuko ugomba kujya gushaka kuri muryango kusaba imbabazi yebukana ugarura bibiri ngombwa naho ubundi aha njye nago bizora rero Paul reka ngende nanje kureba ko mwaramutse gusa nyine ukomeze wihangane pe nta mutima nkuwe ngufitiye ndakeka nawe ndabona waratuje kuko wamaze kumenya ukuri Imana ishimwe sawa reka ngende ntabwo nuje n'ubundi igendere nta kibazo mana iyi si irananiye rero niyo mpamvu nkuzanye ahangaha ibintu byakomeye ingoma zahinduye imirishyo wagira ngo urimo uranacuragura wambwiye neza akusubira ati ntabwo nkubwira iteka buri gihe uhora ubundi uri wumva kuri hejuru uri hejuru uri hejuru uzaca bugufi wumve kugeza ryari ibintu byahindutse uri kunyumva neza ubu tuvugana umugabo witwa Moses mama yangu ngo ari magabo wawe da niko naje kubyumva urukumva byose yabivuze bishize ku karubanda ubu byose byagiye ahabona narabikubwiye nini mutitwara neza byose bizajya ahabona byagiye ku karubanda byose babyumvishije umutwe mushobora gufatwa n'umusongo wo mu gutwi wakubona wigira gutyo bakagira ngo uri marayika umurinzi byibuze ngo babimenye haguruka ndacyakubwira haguruka kegera marayika ukagira ngo muri beza hakudahaguruka ndacyakubwira haguruka ariko mwigize haguruka unyumve intege amatwi byose byavuzwe byagiye ku karubanda akazi mwamaye mu matiku yanyu ingo ibiki nkoresha amafuti hejuru y'ibintu ntazi njye nari nje kwishakira ubuzima mu kancyo none mu birimbura ubuzima bwanjye nkaba ngiye kubura akazi kubura umushahara kubura homba kubura ukombaho nkabura buri kimwe kubera amafuti yanyu wowe na wa mugore harya ngo ni mama pasiteri asha mugabo sha usiko nari nzi ko z'ubwenge ariko mva nsanze rwose uri hafi ya ntawe urumva ibigambo byose wahuraguye usko be wagira ngo amagambo uvuze anakurusha n'ubukuru ntanizo ni ngo pasiteringi ibiki n'ibiki uri ndunze umbwira gutyo ibyo njye uri kubimbwira se ngo mbikore hiki ahubwo mva mubwira sibyo ukuruguture ayo matwi yawe wumve ibintu uri kumbwira ndi kumva uri kuntera nk'ikintu kikirungurira iseseme usko nanjye isaha uri kumbwira ntanizo ni rega urareba se iki ndireba yirumva nkubwire John uneza amatwi nanjye magingo ntukinyobora ntukinkontorora ntukingira ibyo nkora sinyiguha raporo uri kunyumva ikintu ngusaba ni kimwe cyonyine gusa urakize tega amatwi cyo nyuma yo kubura akazi kanjye
Ni amafaranga nyina kure none usa. Eh umva. Ni amafaranga nyina ko cyangwa ndekura? Na umva. Ndekura. Kuko ntago uri umuntu akwiye kubona namenye nyina n'umukora n'akazi. Wagakwiye kuba ufite byinshi kibanza kwirimba mu jinga. Mu jinga ni. Jinga ni ndimuka. Cyangwa je nyitirana. Buke. Yango je ndo ndoroshye. Bora hawara hasa mu ngo ukomeje ngana gute. Я не могу.